uzi ko hari abantu bavuye i Kantarange murahazi hari abavuye i Kantarange ndetse birimo abayobozi b'iyo i Kantarange hazamo abantu bitwa abasitari nabo murabazi batandukanye b'ibyamamare bazwi ku isi hose sinirwa mbavuga amazina baza bari bageze nko kuri 12 batandukanye bazanywe n'iki bazanywe no kumbaza ngo ariko urashaka kongera kwiyamamaza kuyobora igihugu ibyo nabashubije nabyo ndaza kubibabwira ariko icyo gihe bambazaga bambwira ngo sigaho utabikora noneho ndababwira ariko iwanyu aho muva ndahazi ibyo mukora ndabizi mubikora hari uwababwiye kubikora mubikoreshwa n'abandi bo hanze icyo ni kimwe icya kabiri ntigeho kugira ngo mbahe igisubizo ubu ngubu ndabaha uburyo bwose mugende mujye muri buri karere ndabakorera ndabahamagarira n'abaturage baze n'abayobozi babo n'iki baze mubabaze icyo kibazo yewe mwo kukimbaza cyambere barambwira ngo ibintu byose umaze gukora bajyaho barabishima bavuga byinshi bimwe ndetse ndababwira ariko mwe mubizi muti ibyo byiza ubundi bageraho gute konzi ko bigera ku banyarwanda mwe mubizi muti ariko reka ibyo nabyo mbyihorera ubu watangira arambwira ko hari imirimo iri international bashobora kungezaho ni nko kuvuga ngo ukaba icyamamare hakora kariya kazi ni akazi kaba isi yose iyo ni poropozo ya mbere nawe ariko usibye ko ibyo ntabyo nabasabye rwose nagira ngo mbongerereho ko nta n'ibyo nshaka ntabyo nshaka byaba gukomeza cyangwa bitaba gukomeza ntabyo nshaka ibyo mumpa icya kabiri bakambwira ngo ariko ngo buriya ufashe umuntu ukamushyiraho ndetse batararangiza baba bambwiye amazina umwe babiri nka kanaka ndavuga nti abo bantu ndabazi abanyarwanda turabana turakorana ndabazi ariko icyabazinduye mwaje kumbwira ibi byose ni nako mwabivuze mwambwiye ngo murambwira demokarasi ibamo impinduka ikagira ite ariko niba mwavugaga demokarasi muri demokarasi utegekwa uwo washyiraho akagusimbura iwanyu niko mubigenza muhitamo ababasimbura cyangwa se muri demokarasi urumva wowe ushaka kwigisha demokarasi ukwiriye kunzanira izina ry'umuntu abanyarwanda bakwiriye kuba bibonamo mwumva bishoboka